Kanicara, kanicara, kangira vuba cya Fizo kitaraza. Ariko ubu ngubu aya kamenye afashe 100. Iki ngiki riragwaho abagabo tu. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. Ndabizi sha, rwa Fizo ni urusambo rwanayo kuryana. Reka nze mpamagare Emi, ndabizi nshobora kumugwa gituma akanankubita uriya ni umuhamba cya gicucu gusa, aka nze muhamagare. Arawuvuza shaka naka arawuvuza. Kamere kuri aka gato, ariko ndabizi uriya arareha, ariko ndebe ibirogoye umuntu ntibibura ubuse nk'iki kirabo. Emi uri mu rugo se mwana ngo nkusure ko naringeze hahandi hafi iwanyu wanyeretse muri gobyora ukuntu, reka nze nkugereho mwana. What? Sha mwana ntago mari mama yantumye aho bita Icyangugu urahazi? Ariko ngo nimva nta n'igitekerezo cyo kugaruka hano mfite ngo ndahita njya Gatuna. Gatuna urahazi? Sha reka nkureke nawe ubundi ndabona shangaza aje, nari nicaye muri salo araje ngo tuganire, turongera kuvugana ngeze i Gatuna. Ngo iki? Hako se mwana wagira kukumbera koko ko ndi kukumva iwanyu ngiye nahigereye ndi kukumva shatuza kamagera ahubwo. Emi hako se ninde ukubwiye ko nda ngo iki shamba nkwiyumvira? Nari maranye igicuru iminsi sha numva mfite ikintu ngiye kurya ukuntu ari nkumbuye irindazi wa kintu, ubu ngiye kuyarya nyago ndabizi envelope wayujuje ndabeje. Baduka wowe subiza amerwe mu isaho ni indirimbo ya Theo kandi bose babireba ku mugaragaro izuba riva. Njye mba nikoreye ibintu burya kariho nikorera ibisimati warangiza ukaza umbwira ngo njye n'urusura rubi, dore amazuru nk'ay'umuntu wabishonje. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. Muwe koko basi ukama ku irindazi wamayo gutya, ntabwo ngiye nsaba basi imineke natwe turiterera ku irindazi ryonyine. Akarya kariho karavuna sha. Urabinkoze mubwire urabanza umfashe kuturimo. No. Urya urya ibiki? None ari umuneke miririnda kunde. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. She what? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Iri ni ryo juru rito bavuze. Wamaye koko wangiriye muho, ariko Emi wamaye nsabira bukonje ku ishuri twajyaga tukwimukarira Emi kasha ni nkwima uru urugegera kawe umuntu akwimyura rugaseta ibirenge ngo wamaye sawa nyima sha. Petit frere namwimye ntanse wewe cakarafu. Emi sha reka ngende nakundi. Genda aho ukagenda inambikeho. Ukwimye sha ibishyimbo kurenza imisozi wanyu. Ebi ndabona plan yanze ariko sha Emi kumuvumba ndagasubisaba ko hari university masters kwibagirwa na dogitara. Reka nze nkwereke plan B sha ngewe umwana wo mujya gitarama. Bombes. Shatuza. Baduka wowe sinakubwiye ngo natwe twaravumbye. Bombes. Ye umwana w'abandi abaye iki mwuka byaramwe ubu sapfuye kanjye kureba. Umurwayi ararya, umurwayi ararya, uramubona. Ndebera, ririya nari naripangiye, nari kuri irya ndyamye ariko ndebera.